Ikibazo cyabaho kirakomeye ku buryo numva nafite n'ahantu nyihera ariko kuko ari cyo naguhamagariye ndakikubwira urabona kiriya gihe umugabo yaraje muraganira turaganira nyemera ko agomba kugaruka mu rugo tukabana ariko mu kugaruka yaraje ahita afata ahubwo ibye nagiye ku muhanda gato ngarutse nsanga nagarutse mpura n'umuntu ambwira ati kuko umugabo wawe mubonye apakiye ibikapu byinshi agiye hehe ngira ngo nyine arambeshya mpita njya mu rugo nirukanka mpageze koko nsanga nta kintu na kimwe yasize mbahaye ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Kizi TV Show nk'ibisanzwe ndabasoje kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza wowe banatwe umunsi ku wongere kandi nshimire wowe udukurikirana by'umwihariko wowe wakoze subscribe share ndetse na comment ku biganiro byacu ndagushimira cyane ndetse nsaba nawe turayikora rwose niba nta kibi gutwaye wakora subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu dushyiraho umunsi ku wundi ni ibiganiro by'ingirakamaro mu buzima busanzwe bwa buri munsi ibyo duhura nabyo mu ngo mu buzima busanzwe buhamye n'ibindi iyo wifuza kutuganiriza rwose ni mirongo yacu irimo uraduhamagara tukaganira ikindi comment zanyu ni ingirakamaro igitekerezo cyawe cyangwa inyunganizi waba ufite ku muntu twa twaganiriye nawe jya muri comment kwandika uko ubyumva icyo wumva yakora bitewe n'uburyo twaganiriye n'icyo yifuza kutubwira hanyuma rero nawe nk'umuntu mukuru akuramo ikintu kizima n'impamvu mbasaba ko comment zanyu ari ingirakamaro rero kuzi kuba wakandika muri comment ntugatekereze ko utaye umwanya ahubwo ubufashije abantu benshi uyu munsi rero ndi kumwe na mama Salomo nk'ibisanzwe nanone nongeye kwifuza kumuganiriza murabizi yanyuze mu buzima butoroshye mu minsi yabanje bukomeye ndetse cyane we n'umutware we baca mu nzira nyinshi z'ubuzima navuga ko ari ishuri ry'ubuzima ariko ni rya twese turicamo rero uyu munsi yambwiye ko yifuza ko tuganira rero ntago nare kubyanga rero naje kumenya uwo munsi uko bimeze nyuma y'aho umugabo akiriye ntekereza ko hari bwo bundi twongeye kubonana kuko nyuma arakize azana no kumureba bamusaba imbabazi n'indora zimuha rwose kugeza uyu munsi nifuje kumenya uko bimeze aho bigeze se mu rugo bimeze bite kuba se yaraje hari umusaruro byatanze ugereranyije na mbere atarahari kuko umugabo iyo atari mu rugo burya haba harimo icyuho niko nabivuga ariko iyo aje uko biri kose murunganirana hanyuma reka tumuhe ikaze tuguhe ikaze mama Salomo nanjye ntabwo byoroshye rega buriya nubwo naguhamagaye kudutangiranya akababaro nk'uko abyaranywe turasoza turira ubu nabishoboye warira kuko njyewe narize biranarangira ariko isi yanyikaragiyeho neza ku buryo numvishe hari isi isa nkaho yanguye nko ku mutwe nari ngiye kukubaza ngo umeze ute none uburyo uri kunsubiza numva ntari bwirirwe mbikubaza ngo umeze ute ubwo uko umeze ubwo twabyumvise rwose nirirwe mbikubaza kuko ntabwo mfite ikintu nagusubiza kuko ngere nk'ibishoboka nanasara hari ntabwo mbizi ntabwo ndamenya impamvu ariko wenda kugira ngo tutakomeze kwicwa n'amatsiko kuko nanjye mfite amatsiko ko biri kose numvise aho uganisha numva ni ikintu kitari cyiza ariko bitari byiza byo twamaze kubimenyera mu buzima ni ibisanzwe ahubwo ndibaza nyuma y'aho umugabo yaziye mugasabana imbabazi mwakabaye muri mu byishimo nyine by'uko yagarutse mu rugo kubera iki uyu munsi uri kuvuga ufite amaganya ikibazo cyabayeho ni iki ikibazo cyabayeho kirakomeye ku buryo numva nafite n'ahantu nyihera ariko kuko ari cyo naguhamagariye ndakikubwira urabona kiriya gihe umugabo yaraje muraganira turaganira nyemera ko agomba kugaruka mu rugo tukabana ariko mu kugaruka yaraje ahita afata ahubwo ibye nagiye ku muhanda gato ngarutse nsanga nagarutse mpura n'umuntu ambwira ati kuko umugabo wawe mubonye apakiye ibikapu byinshi agiye hehe ngira ngo nyine arambeshya mpita njya mu rugo nirukanka mpageze koko nsanga nta kintu na kimwe yasize ubwo ngubwo ndebye na hari igisorori gishyushya kinini kigura ibihumbi 14 gishyushya ibiryo ari kimwe nacyo nari natiye umuturanyi
nacyo ibyago nagize nsanga yakijyanye. Ubwo rero umuturanyi nkibaza ndamubwira iki n'amubwira. Okay, utarakomeza. Ndumva ibintu arugo turi buganire ibintu nibirebira cyari birebire. Umugabo yaraje muraganira. Umusaga usimbaza urazimuha pe abikuye ku mutima. Ibyo byo kugenda byaje ryari, byaje bite, yagiye ryari. Kuko umunsi twaganiyeho ndawibuka. Ahubwo kuvuga ngo yarapakiye aragenda, umuntu aribwira agapakira akagenda nta mpamvu. Uko gupakira byaje bite, byabaye ryari. Nyine dusobanure neza kuko ntabwo. Umuntu cyagiye tuganira, haciyeho iminsi biraza mu rugo. Yego. Ukuza mu rugo. Arataha mu rugo nyine rwe. Kuko numvaga ko tugiye gufatanya, tukishyura amafaranga, ayo namuvuje nyine tukayishyura. Umuntu watugiriye neza akayatuguriza akayanguriza kuko ninjye yayagurije ariko bigaragare ko mu kuza kwe rwari urwiyerurutso ahubwo we yari afite iyindi migambi yiwe ubwo rero nibwo bwakeye ahita agenda ubwo yari ashira ijoro rimwe bucya nyine apanga imigambi ye ku mugoroba aho haragenda none se ikibazo nibaza uza aho yagiye se urumva nago nahamenye mbaye mpazi nago nanakirirwa ngo uhamagara ngo mbikubwire ntashaka ubutabera bwanjye ari mufitanye mwari mufitanye ikibazo se burya bungure n'umugabo mugiye nta kibazo twari dufitanye ahubwo yakabaye yarishimye yuko namuvuje akaba yanamfasha akavuga ati wagize neza reka dufatanye twishyura ari amafaranga none ikigaragara cyari ifitize gahunda nanjye mvunika ngenyine none se kugira ngaze agombere kugenda abanje kuza mu rugo yaje kugira ate nubundi yakomeza akagenda ko yari nubundi atabaga ikigaragara cyo bigaragara ko yaraje kwifatira ibyiwe akigendera ni biki yatwaye rero numva yatwaye imyenda ye yatwaye buri kantu kose iwe yaguze kiwe ako yaguze mu maboko ye nanjye ako naguze aragasiga atwara rero ibyo yaguze ubwo rero agerekaho n'icyo kisorori cy'umuturanyi cy'abandi kuko ni nacyo kintu cyamangayikishije kuruta ibindi ariko mana papa Salomo umuntu ararwaye umuntu baramurwaje umuntu atanze amafaranga urakize bigaragare ko nakoreraga ubusa gusa Imana sinzi uko yo ibibona inyiturano nugu yahukanye yakabaye aba anshimira yuko wenda hari icyo nakoze naravunitse arabiza naranavunitse cyane kugira ngo ndeye ko yagarura ubuzima nge uravuze ngo yarazinze aha yarazinzira ikintu ntekereje rero yarazinze aragenda ubu yaragiye ntago uzahana ari narubwo muvugana na telefone uramuhamagara wapi wapi pe nta kintu na kimwe namenye nani hano utekereza yabari wapi reka ntekereze ni ugutekereza ntabwo ndi kuhamya nta nubwo ndi kubishinza reka ntekereze yuko yaba ari kwa wa mukobwa turi kwibaza ntabwo tubizi uko umuntu niba afashe inzira akagenda uko biri kose hari ibikoresho byo mu nzu yatwaye nk'amasorori n'amasahani oya nabyo yatwaye gusa yasize yanditse urupapuro ruvuga ngo nge ntabwo nkiri kumwe nawe uzarera abo bana yararwanditse niba ngombwa muzanambwira ntuzane ngwereke abantu nihagira urukenera ariko yasize yandikira urupapuro ruvuga ngo abo bana n'inshingano zawe ugomba kuzabarera uko biri kose abantu mwese mudukurikiye reka dushyire mu gaciro twumve iyo ugiye mu rugo ugiye kwikodeshereza reka tuvuge ko yagiye kwikodeshereza muri ghetto yagiye kwibana yagutaye wenda kubera impamvu ze tutazi yagiye kubana muri ghetto iyo agenda ari iyo mpamvu yari gufata nk'agasafura kamwe cyangwa tubiri n'agasorori n'agasahani n'agakombe akabijyana nk'umuntu utangiye ubuzima akeneye udukoresho tw'ibanze ariko nimba yateruye imyenda yonyine akagenda nta gikoresho nta gikombe nta kirahure nta safuriya ajyanye bivuze ko ahantu yagiye yasa ibyo bindi bihari kigaragara ko ntabwo wajya mu nzu itari yaragiye mu rugo wenda rurimo ibikoresho kuko ntabwo wajya ahantu mu nzu harimo imyenda gusa sasarya se sasateka kandi azajya ateka kuko buri kose agiye ahantu bihari agiye ahantu hari amasafuriya n'ibikombe ahubwo wakibaza ngo aho hantu nihe ndatekereza kwa wa mukeba wawe nanjye wenda niho natekereza kuko nta ndumva nta wundi muntu
najyaga ntekereza ko bashodeka ni ugukeka mwa bantu mwe mudukurikiye ntago duri gushinza hoya ntabyo tuzi ariko turi kwibaza nihe mpamvu umugabo yava mu rugo akagenda atarwanye n'umugore umugore atamuciye inyuma umugore atamututse ahubwo umugore wari wakoze ibishoboka byose kugira ngo umere neza uburi muzima ukagenda nta mpamvu nta kintu murega ukagenda gusa ese n'ubuzima bubi bari mwarimu bayemo turi kwibaza wowe udukurikiye urumva ari iki cyatumye umugabo ava mu rugo rw'akagenda muri comment muze kubyandika wowe urumva ari iki twese turi kwibaza nago turamenye icyo ari ko uyu munsi nuko atakiri mu rugo yagiye mama Salomo nkawe rero usigaye nk'umudamu usigaranye abana uratekereza okay rero wowe tubwire uko ubitekereza wenda twe ntago tubize ariko buryo umugabo n'umugore nibo bamenye uko babanye uratekereza ugereranyije muri ya minsi arwaye mbere yaho se buraha rukuntu ugirana akabazo n'umugabo kadakomeye cyagakomeye kakarangira ariko buri abagabo bagira inzika barabika akantu kose ukoze akabika agasanga igikombe hasi akagitera umugera akakabika ukazasanga agiye abika utuntu twinshi tudakomeye tukazavamo ikintu kinini nkawe nk'umugore we nta kantu utekereje wumva waba waravuze akajambo kabi cyangwa waba mwaragiye ahantu ukamuvuga nabi wavuga uti wenda akantu ntekereza akaba karamurakaje naka cyangwa se ntako ngiye mu by'ukuri ntakubeshye ngiye mu gihe cyose twabanye imyaka yose tubanye igeze muri hafi umunani ndumva nta kintu nawe nagapfuye nawe uretse cya gihe yajyaga agenda akongera akagaruka kandi urabizi ko namubabariraga akagaruka mu rugo njye nta mutima mubi ubu nimba nifitiye ahubwo nimba yaravuze ati wenda reka nisangire uriya mugore nimba ari ibyo yamuhaye wenda simbizi ubu nanjye nyine ndimo hagati ntago mbizi kuko nzi ko nta kintu na kimwe ntamukoreye kibaho cyiza kugira ngo dukunde tufatanye abana ariko nimba umuntu afashe urupapuro akarwandika kavuga ati inshingano z'abana ni wowe zireba sigara urera abana bawe ndagiye sinzanagaruka warakoze ngiye mbwiye ko ntazongera no kumubona ukundi ubwo rero se ryo jambo rivuga umuntu ugiye gupfa simbizi wenda asanga ari amarangamutima yabyandikanye nibumva nimwumva mu rukene ngiye urupapuro nzarugaragaza yasize yiyandikiye ariko yambwiye ko tutazongera kubonana ubwo rero simbizi ubwo mpise ntekereza bigaragare ko yabipanze nyine avuga ati ndagiye bimaranye igihe gito yaba bimaranye nk'amezi atatu ni nk'amezi atatu nicyo gihe gito byibura yaba bimaranye byibura si ubushobora kumuhamagara akitaba kuri telefoni njye ntabwo namuhamagara ngo yitabe ashobora kuba yaramburutse ariko ntago icamo njye mpamagaye birasimbuka ntago bicamo ubwo ikintu cya nyuma dutekereje ni wa mukeba wawe ariko uriya we urumva kumubona mbona bitagoye njye ndamuhamagara akanyumva kugira ngo tumenye ukuri birashoboka ko ariho yaba ari cyangwa atariho ari ariko icyiza ni uko uriya nawe ahari kandi ikindi ukuntu n'ubundi yamwifuzaga yifuza ko amusanga biratugaragariza ko koko byibura wa mugabo abaye inganzwa kwa wa mugore nawe adahari araba yagiye ahandi ubwo njye ikintu numva twazakora cyangwa nazakora nawe ariko wabikora ni ukuzahamagara uriya mugore tukamubaza ese umugabo wanjye ari nyine papa Salomo muri kumwe kuko kubera ukuntu akunda kukwirataho no kukwishongora ngira ngo ikiganiro twakoze ubushize waracyumvise avuga ngo kare kagore gahora mu mwenda umwe urumva kuko ukuntu akunda kukwiyemeraho no kukwirataho ndabizi neza akaramutse agize icyo abiziho atabiguhisha amufite yakubwira ati ndamufite ari iwanjye kugira ngo anakubabaze yego niyo mpamvu rero ikintu numvaga tuzabaze uriya mugore atubwize ukuri abaye ari hari wengiye ku bwanjye ndumva abaye ari hari byaba ari byiza kuko wabuze ahantu ari buriya kubura umuntu ufite aho wajya kumubariza wamubariza uko ameze ni sawa ariko kubura umuntu utazi ahantu ari bibabaza kurusha uko wabuze ahantu ari wenda atagushimishije ariko uvuga uti ari kwa kanaka ararya araryama
Abamenya nyine tuzabanza tuneke twumva ukuntu bimeze cyangwa tubaze n'uriya mugore. Ariko nyine ikigaragara cyo buriya niyo yaba ariho ari nyine bigaragara ko atazongera gusubira inyuma ngo anyibuke. Kuko yaransezeye nyine ku rupapuro biragaragara. Ku mpapuro mbibona muri filime sinarinzi ko no mu Rwanda tubikora. Ibiro byo kwandika ugasiga ukamusigira umuntu ubutumwa. Hanyuma uyu munsi yaragiye. Nyuma yo kugenda ubuzima hano turabizi muri iyi minsi ukuntu bimeze, ukuntu ubuzima bwifashe hano hanze burakomeye. Aragiye ntuzi aho yagiye, ntuzi icyo mupfuye. Hanyuma nyuma yo kugenda ubuzima hano mu rugo rwanyu, mu rugo nyine iwawe ubu bimeze bite? Mubanye mute? Ndumva hari ikiganiro twigeze gukora ariko muri kuvuga ngo nimba murimo nibari ideni ry'ukwezi kumwe, nibari iki, sinzi iby'inzu. Hano mu rugo busigaye urumva usigaye uri umugore wenyine n'abana, ubuzima mu minsi nyuma yo kugira uko agenda buhagaze bute noneho? Ngo urumva nyine nyirinzu murimo ukwezi. Ikindi kine ikibazo gikomeye nyine ni icyo gisorori cy'umuturanyi yatwaye. Nyine byanze bikunze atangira imbabazi, ngomba kukiriha byanze bikunze. Amwe y'umuganga se waramwishyuye? Amwe y'umuganga nayo wagujije, wa muntu wagujije na 25 by'umuganga sindabyishyura, kuko numvaga ko umugabo agiye kuza akamfasha tugakora hanyuma tukishyura. Numvaga ko ibibazo bisa nk'aho bigiye kugira uruhande rumwe, none ahubwo kugira ngo aze ananshimire yuko nagize neza, ahubwo nuransize ntago naba nuko mbyita kuko ndabona rwose ibyo nakoze byose yabihinduye zero. Ubona kuba wenda wowe wagaragaje ko umukunda, ibyo wakoze ntubyicuze kubera ko wakoze nk'ibyo undi muntu wese ukunda umugore we, umugabo we yakora. Ubona ibyo wakoze ukamwitangira ukamuvuza byose n'ibyo akwituye, bigaragare ko nyine ashyigikiye wa mugore wiwe. Kuko umugore niwe uhora ambwira ati uri akantu umeze gutya na gutya. Nimba rero yaramushyigikiye akavuga ati bunda aka kantu kumugane ndabana nako kuzihe mpamvu simbizi, wenda akaba yaravuze ati reka nisangire umugore ufatika ufite amafaranga, akavuga ati reka nkareke ka mama Salomo. Ubu ikibazo ni uko ukennye? Ikibazo buriya ni uko nkennye. None he, ni wowe ukennye cyangwa mwese murakennye? Iyo muri twakabaye dukennye twese, yaba ari umuntu ukeneye kubaka, twakabaye dufatanyije ubwo bukene, tukazanabuzamuka nyine dufatanyije. Kuko n'abandi bose bakira barahereye hasi. Hari umuntu wigeze kumpamagara arambwira, nako yaranyandikiye mesaje arambwira ngo uriya mugore mu kibabaye ngo mureke, ngo ahubwo ngo mushakishe ukuntu wowe na papa Salomo mwakora umurenge nyine ngo mujye gusezerana mu mategeko. Mbese noneho twasezerana noneho wavuye he? Ko nanjye nibyo nifuzaga rwose. Uwo muntu wabikubwiye rwose urumva ko yatekereje ko nanjye nabitekerezaga. Ariko nyambwiye ntibura no gusezerana utagira ngo ni ibintu byoroshye. Ntabura nta kirori kibura konsumasiyo, nta kirori kibura amafaranga kigenderamo. Ariko uretse ko turetse n'ibyo n'ubundi ntabwo byari gukunda. Ko niba umuntu agiye rugikubita guhabwe ubwo buravuga muri we, niba uzi ibyo yatekerezaga bura mu mutima we, niwakubwira ati ngiye bura ndumva reka reka ndanakora nkumva naruka. Hari igihe kigera rero ukabona nk'isi yamanutse kwikubita ku mutwe, kumva suzi iyo ujya suzi niyuva. Ubu nk'ubu muri make ndi kumva nta cyerekezo na kimwe mfite. Ukimara kwinjira mu nzu ugasanga ibintu bye byose yabyimutse, watekereje iki? Wumvise umeze utako kanya? Nabanje kugira ngo nyine ndi kurota nkajya ndeba koko se bimwe birahari. Urumva bimwe nta n'ubwo nabibonye ako kanya ko byagiye. Hari ibyo nabonye ako kanya ariko hari n'ibyo nabonye bukeye. Kuko ntabwo byose nari guhita mbi ubwonko bwakira guhita mbona ko byose yabijyanye. Ubwo nabonye bimwe binyereka ko koko yaba yagiye. Bukeye nibwo nongeye nditegereza neza nkajya mbona iki kintu runaka ntabwo gihari nanone. Kuko nicyo gisorori nashyize ubwenge ku gihe bukeye, nibwo narebye mbona koko yagitwaye. Ubwo urumva wenda yagiye nko kukigurisha rero
ni imaje urumva nyine kubyakira na nago byoroshye nago byoroshye mu byukuri mutimangira babaye birumvikana ikibabaje kurushaho nutwo tudeni tw'amafaranga tuko duhumbi makumyabiri kandi tutari na twinshi yari kuzareka tukatukora tukatwishyura kuko urumva waramubashije ndabyibuka turi kumwe yaje waramubajije uti se ko ndimo amadeni ko ndimo ideni ry'ibihumbi makumyabiri na bitanu umuntu yangurije ngo nkuvuze nkongera kutwo nari mfite ese uremera kuzamfasha kwishyura ararahira ati ndaje nshakisha uturaka nkore nzakwishyura urumva mu by'ukuri navuga ko yari yabyemeye ariko mu mutima w'umuntu buriya ntiwamenya ni ukureba umuntu inyuma mu mutima utazi icyo utekereza mu mutima uravuga ati n'ubundi ndagiye nzagenda birakureba kwishyura nyine urumva byibura ntacyo kugabanyirije kuri ayo madeni nta na kimwe yagabanyije ahubwo arangendereye nta na bitanu byibura avuze ati ndakoze reka fata bitanu ujya kugabanya buriya imana ni imana izacisha mu nzira zayo hari uburyo ubana n'umuntu ariko ukajya uvuga ati uyu muntu iki kintu yagikora mu gihe cyose mwabanye mu buzima bwa kera tutari busubiremo mwamaranye watekerezaga ko yakora ikintu nk'iki ntabwo natekerezaga ko ashobora ku noneho ikintu cyantunguye kuruta ibindi wenda mu kugenda urabizi ko yajyaga agenda ariko akongera akagaruka nta n'ubwo yigeze yandika urupapuro nk'uko ubu ngubu yabikoze ubwo ni umwanzuro urumva bwo kuko yanditse urupapuro ubwo byanteye ubwoba kuko yarambwiye ngo sigarurire abana bawe ntabwo uzongera kumbona ukuntu mbere bwo yagendaga nta mpapuro ubwo ni ubwa mbere yanditse urupapuro yagendaga nta mpapuro kandi wabonaga ko tunabonana akavuga ko ikibazo wenda ari ubukene afite isoni zo kugaruka ubwo wenda umuntu akaba azi n'ahantu aherereye ariko ubu ngubu nta cyerekezo na kimwe ese ako kantu k'ubukene w'amasaromo reka twibaze ni wowe ukwiriye kuzira ubwo bukene mufite none se ubundi uko umugabo ariwe ushaka umugore ubundi ko yanshatse akennye yumvaga ko bizagenda gute nicyo kintu twibaza muri komenti ahantu mutubwire ese ubukene dufite mu ngo umugore akwiye kubuzira cyangwa bibayeho hakaba hubizira cyazira umugabo kuko umugabo ni umutwe w'urugo nyine ni umugabo mu rugo wa mugani wawe ko yagushatse ameze ntiyahindutse ntiyakize byibura ngo abone ayo mafaranga ngo nawe uyabone cyangwa ngo narayangije wenda nkaba ndi kubizira noneho uzize bwa bukene mubanyemo yarabikubwiye se byibura aho buriya iyo ugiranye ikibazo n'umuntu murabiganira ukavuga ati rero mama Salomo turakeneye ubukene sinabubanamo nawe ndagiye habayeho kuganira hagati y'umuryango nk'amwe basi ikibazo cyangwa gukemuka ariko mwagerageje kubwira nawe kuri vuga uti nubwo dukenye ariko twakora gutya cyangwa se nta kundi umwanzuro bwigendere mugeze mugira umwanya wo kuganira urumva ubukene twajyaga tubavugaho wenda tukavuga ati ariko imana izagira itugirire neza natwe tuba bakire abana bacu bajya mu mashuri ikindi buriya umuntu wakunze kugenda agaruka buriya hari byinshi aba yarabonye wasanga hari ibyiza aba yarabonye yasanze kakarenge kamenyereye kugenda gahora gashaka kugenda ibyo bajya bavuga agatoki kamenyereye gukomba gahora gahese gahora kagize gati niyo mpamvu rero nawe kubera kwa kugenda agaruka umwemerera kugenda agaruka umwemerera uko agiye hari icyo yabonaga uko agiye akabona ikindi ntawamenya rero buri icyo yakurikiye buriya rero n'ubundi azagaruka ntago mbizi ubungubu wenda ukuyagiye bitandukanye n'undi minsi agenda biratandukanye ubundi bwo yaragendaga nkanifuza ko yagaruka kuko nabonaga ko agiye kubera nyine bwa bukene ariko ubwo yanditse ku rupapuro nyine biratandukanye birahabanye rwose ku buryo nanjye nyine namaze kwiyakira ko wenda ntazongera no kumubona gusa
bigaragare ko nago yigeze nago yigeze ashira ko yagiye gupfa kwenda ashobora kuba agiye gupfa oya ubwo reka tuvuge no buryo bwo kushaka kugunyine gutandukana nanjye atakinyeneye nabindi kugira ngo bikumvishe ubwo yakiriye byivura maze kwiyakira gake gake ariko nyine nago biraza neza nago ndamera neza Muskumona kubwira ati ngo nujye no gukora karakaka bagasoma mana ndahera ukumva imbaraga wapi ariko nyine ngomba kuzishaka byibura nk'ubu ngubu uko yagiye nuko nguko biratandukanye ariko se bibaye ngombwa nk'uko mbere byagiye bigenda hagashira igihe gatuba ari umwaka cyangwa ibiri akazagaruka n'ubundi nta cyahindutse ari wa wundi umugore wanjye n'umwana akizere mfite cyuko yagaruka nta nakimwe noneho habe na gitoya ngeranyije no buryo yagiye ntago wamwemera okay akigize ahubwo wowe wamwakira nge nagaruka ntago nzamwakira simbizi nge umutima wanjye nyine ndi kumva utazongera kumwakira wa nawe wahebye namaze kurakara warekuye ubu rero murasenye ntabwo ari ngenyine kuko ngewe nahoze nifuza kubaka kuko buri kimwe cyose nakihanganiye kibaho gishoboka iyo mba ndi n'umwana mubi mba naragiye no mu bandi bagabo ntabwo nari kubabura ariko bafite ayo mafaranga bafite n'amafaranga nka narya nkishima nkabaho neza ariko ntabwo nigeze mbikora kubera iki kuvuga ngo ntabwo nakora icyaha nyine mva birababaje ariko nyine buriya buri kintu cyose kigira impamvu yacyo nta kintu kibaho kitagira impamvu niyo mpamvu rero buriya ubuzima bwose tubamo bwa buri munsi bidusaba kugira ngo twiyakire no kwiyakira kuko buriya iyo ikintu kibaho hari impamvu nk'ubu bishobora kuba ari wo mugisha wawe cyangwa bikakubera nabyo bibi ni ibintu biri bishoboka ushobora gusanga kuba agiye hari imigisha igiye kuza cyangwa se kuba agiye hari ibindi bibazo bigiye kuza niyo mpamvu rero buri kintu cyose buri Imana ijya kuvuga ati iki kintu kibeho hari impamvu yacyo kandi nta kitagira iherezo uzabimenyera uzabyumva ushobora no kuzagira tukabona undi muntu muzima mwiza umeze neza ugasanga biciyemo icyo ngicyo cyo nta kibazo ngo umuntu nawe ngo aburase ntabura sebuje rero ubuzima bwose umuntu arabumenyera kuko nyine ntabwo wabuhunga ntawe wabihungira n'ibyawe turimo gusoza gira ijambo rimwe umubwira aho ari hose wende niba ashobora kuzareba kino kiganiro yaba ari yavuye mu Rwanda yagiye yaba hari gira ijambo rimwe umugenera ndatekereza aho yaba ari hose ku isi hose se sibabibona barabibona nagira ngo umubwire ngo umwana wanzwe niwe ukura adashaka kubatekereza ko wenda atwishe birangiye ariko n'ibibazo byose yaba dusizemo abana bazakura kandi bazabaho neza yumve rero atuje ahantu aherereye hose tuzabaho kandi tuzaba abantu bashima Imana reka mbashimire rero mwese mudukurikiye ngira ngo mwakurikiranye ikiganiro twagiranye n'uyu mubyeyi kuri iyi nshuro ibintu biri seriye cyane kurenza ikindi gihe cyose twaganiriye birababaza kwita ku muntu ukamugaragariza urukundo ariko bakakwereka yuko ntacyo wakoze nta n'ishimwe ukwiye ahubwo akakugambanira navuga ko yamugambaniye kubera yuko yamutaye kandi bataganiriye ariko nyine ibyo banyuzemo mu minsi yabanje bikomeye kurusha ibyo uyu munsi kuko babiciyemo n'ibi rero baraza kuza kubica muri ka nshimire mwese mudukurikirana komenti zanyu inama n'ibitekerezo muze kwandika muri komenti y'umubyeyi mumugire inama ese akora iki umugabo byarangiye ubu ntimuzongera kumubona ibyo byo niko kuri kuko ntago aza aho ari ntituza aho ari ubwo rero muri komenti mwamugira inama urumva ari kumwe n'abana gusa ntafite aho kujya nta kazi ntaki urumva nta hepfo nta ruguru rero reka mbashimire mwese ku bitekerezo mutanga ndabashimira subscribe aba yakoze subscribe ndabashimira cyane nawe utarayikora wayikora kugira ngo ujye ubasha kubana natwe ku biganiro tugenda dukora bya buri munsi reka mbashimire tuzasubira mu kiganiro cy'ubutaha.